tugiye kugana n'umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida wa Repubulika ikiganiro mu gikurikiye kuri Radio 10 ndetse na Royal FM hari n'ibindi bitangazamakuru nka RBA KT Radio twahuje umurongo kugira ngo abadukurikira babe bari benshi turaganira rero ku ngingo zinyuranye nge nitwa Mutuyezu Oswald nkora kuri Radio 10 nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Aisa Kiza Aisa Bezereza yego meze neza Oswald yego ukabukora kuri Royal FM twishimiye rero kuba turi kumwe n'umukuru w'igihugu nyakubaha perezida wa Repubulika turakwakiriye cyane ya mwatsuza n'abadukurikiye ndabanza mbashimire mwembe kuba mwamboneye umwanya ngo tugire iki kiganiro kandi kigere ku banyarwanda yego kandi abanyarwanda bose n'abatuye u Rwanda ndabifuriza amahoro n'iterambere nk'uko bisanzwe ndizera ko inzira turimo igenda ibateza imbere iba ubuzima bwiza busesuye kurushaho yego murakoze ya nibwo bwa mbere harashize imyaka nka 15 ndatekereza mukorera ikiganiro muri studio za zi radio yabikorera meruka kera kuri contact hanyuma ejo bundi umuyobozi wa wacu kuri Radio TV Television Nyagahene yatubwiye ko igitekerezo cyo kuvuka kwa radio z'abikorera ari mwe mwagitanze ngo mwari mu nama ibyo bikerekana ukuntu mushyigikira itangazamakuru muri rusange ariko n'iryo abikorera mukarizirikana turabibashimiye cyane nyakuba president wa Repubulika ni byiza kandi ni byiza ko habonetse abafata uwo murongo bagateza imbere itangazamakuru n'ibindi bikorwa birishingiraho mu buryo bwihariye bw'abikorera n'ubundi niko bikwiye niko tubibona n'ahandi ntabwo itangazamakuru ryaba irya leta cyangwa undi mwihariko w'abandi gusa ngo abikorera basigara inyuma murakoze cyane mbere yuko tujya mu kiganiro nyirizina ndagira ngo babaze gatoya niba mwabashije kureba iriya match ya Man City na Arsenal yego nabikurikiye kenshi ndabyo mfite umwanya ndabikurikira ejo rero nari mfite umwanya nabikurikiye habuze gato ngo mutsinde nibyo twifuzaga Jesus yabicishije ku ruhande umupira ni kugenda ntabwo teka biba mahiro ko umuntu abishaka yego ubwo reka turebe yindi mikino iri imbere ko zagenda osadi ndumva tudatinze twahera by'umwihariko ku ngingo ijyanye no kwibuka inshuro ya 30 no kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi imyaka 30 ni myinshi kandi mu Rwanda umwaka ku wundi turibuka amahanga yari yaranze kubigira ibyayo ariko nko guhera 2014 UN hari icyo bemeje inyito genocide yakorewe abatutsi so nyakuba perezida wa Repubulika uko kwibuka kuba buri mwaka mubona gusiga amasomo ki kubijyanye no kuba isi yaha gaciro never again kwibuka ni ibintu bijyanye n'amateka igihugu cyacu cyagize amateka mabi kuva kera nta nubwo ari imyaka 30 gusa ishize ariko ubu niyo tureba bihereyeho genocide yakorewe abatutsi yabereye ariko iyo genocide buriya n'ubundi yatangiye kera mbere y'imyaka 30 ishize mu by'ukuri maze natekereje vuba hangaha ansanga ugiye kureba hari buri myaka 30 urebye uhereye muri za 60 60 muri za 60 mbere yaho gato nyuma yaho gato ibyabaye byatumye ndetse bamwe muri twe mwebwe muri abana ntabwo mwari muriho icyo gihe abantu babi impunzi abandi bapfa abandi gutatana mbese kwa banyarwanda
byabaye icyo gihe muri za mirongo itandatu kuva muri mirongo itandatu kugera muri mirongo icyenda nureba neza n'imyaka mirongo itatu wanahereye no kuri muri igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kane kuko njya nsoma habaye jenoside ikomeye cyane cyane muri za Nyaruguru za Nyamagabe y'icyo gihe yego ubwo itandatu kane icyenda kane ya mirongo itatu iragwamo neza iragwamo neza aho wahera hose imyaka mirongo itatu warenzaho cyangwa hasi gato ariko twafata mirongo itatu urabona ibyabaye nyuma ubu turi mu bihumbi bibiri na makumyabiri na kane urumva n'indi myaka mirongo itatu uhereye muri mirongo icyenda na kane ndetse aho ngaho bibiri na makumyabiri na kane icyo tuvuga turibuka ariko hari ibintu mu karere nabyo bisa na biriya iyo urebye aba bantu bicwa muri Congo y'Iburasirazuba impunzi dufite hano zirenga ibihumbi ijana by'abantu bahunze iwabo kubera ko bicwa kubera ko batotezwa kandi bagatotezwa bavuga ko aba bantu ni abatutsi by'uko ari abatutsi cyangwa abanyarwanda bo muri Congo b'abanyekongo ntabwo ibyo bivugwa bisa nk'aho ndetse bikajyamo no gufatanya n'interahamwe interahamwe FDLR iri hariya muri Congo y'Iburasirazuba n'aba bantu gupfa no kwirukanwa n'igihugu cyabo na leta yabo n'ibindi byo nyuma bije nyuma y'imyaka mirongo itatu nk'uko twahoze tubibona kandi urabona muri mirongo icyenda na kane abahunze bamaze gukora genocide hano mu Rwanda niba bo ngabo nibo byahereyeho bafatanya na za leta zo muri Congo n'ubu ni nka genocide bariho bakora muri aka karere kacu rero u Rwanda Congo ntabwo nirwa mvuga iby'u Burundi simbizi neza ariko iyo ngengabitekerezo iyo mitekerereze ishingiye ku ivangura ry'amoko ry'abantu icyo bari cyo bakatotezwa nabo ayo mateka barayafite ariko ntabwo nzi uko bigenda bikurikirana simbyumva neza ndetse niyo mpamvu ubona muri Congo y'Iburasirazuba hariyo FDLR hari leta muri Congo ibashyigikiye ejo bundi u Burundi nabwo bugera butya bwinjiramo urumva ni ibintu bihura ni uruziga ejo bundi muri Jeune Afrique mwabyise ko ari primitive politics kuyobora bene Congo ku muti ni nacyo cyabaye umuhuza cyatumye FDLR inkwana n'u Burundi inkwana na leta ya Congo mu kinyarwanda nagerageje kureba uko twabyita primitive period ni igihe abantu bari bakiba mu ishyamba batambara batunzwe no gusoroma no guhiga ibintu mu kinyejana nk'iki kuba bigihari ni ukuva ko amasomo ntabwo yinjira neza agomba kuba atinjira neza kuko ariko ntabwo kuri ibyo hari iby'umwihariko by'aka karere by'u Rwanda by'abaturanyi n'ibindi ariko ushatse wabiganisha no hirya no mu bindi bihugu bitari n'iby'Afurika gusa biragenda bikajya no mu mahanga yandi biriya yironda koko racism usanga ahantu hose nabyo nabishyira aho ngaho nita ko ari intekerezo zitajyanye n'igihe z'abantu basa nk'aho ubwenge bwabo butigeze bukura nk'uko abantu bagenda bakura watoranya ute urumva rero ntabwo
primitivity ntabwo iri mu bantu bakiri inyuma gusa nk'abanyafurika cyangwa nk'u Rwanda navugaga cyangwa abagize ibyo bitekerezo n'abari hanze twita ngo bateye imbere iyo hari uhabonye racism ndetse politiki ikagendera kuri racism nabone nk'aho bakiri aho ngaho kandi ubundi wakwibeshya ukibwira ko bo bateye imbere mu myumvire muri politiki mu gukora ibyo ari byo byose mu buzima bwabo rero rwose kubyita ko ari primitivite niko mbibona kuko ntaho bifite bishingiye umuntu yahera avuga ati kuko ibi nibyo nibyo bikwiye kuba abantu bakoreraho abantu ndetse nta naho ndabona bigirira abantu inyungu ikintu kitagira inyungu cyangiza gusa wahora ukizirikana kubera iki niho ikibazo kiri nyakubahwa Perezida wa Repubulika bishingiye by'umwihariko kuri ayo mateka y'u Rwanda bikanashingira kandi wenda twinjiye no muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 hari uburyo nyuma yayo buri muntu wese yibazaga avuga ngo abanyarwanda bazabana gute ariko haje kuza kubaho yuko abarokotse Jenoside hari impano batanze by'umwihariko impano y'imbabazi aha umuntu ashobora gutekereza akavuga ngo gutanga imbabazi byari ibintu byoroshye ese iki gitekerezo cyo kugira ngo by'umwihariko kize kugira ngo habeho gusaba abarokotse kuba bababarira ababakoreye Jenoside cyangwa se ababakoreye ubwicanyi bongere babane bongere babumwe cyaje gute ese cyari ikintu mbona ko kizashoboka byose bigomba kugira aho bishingira ibintu byose byari aho bishingira bigira imyumvire bigira gusesengura nibyo navugaga ubuzima bw'abantu muri politiki cyangwa mu buyobozi bwa politiki bijyanye n'aho abantu cyangwa ibihugu bigana habamo gutekereza utekereje rero uhereye ku byabaye mu gihugu cyacu icya mbere ushaka kubishyira kubigorora abanza gutekereza ati yagenda gute umuntu yakora iki kugira ngo ibintu bihinduke abantu bave muri inzira bagane mu yindi bakwiriye kuba barimo nta muntu numva watekereza avuga ko ibyabaye n'ibyarabaye ntacyo bitwaye dukomerezaho sinzi ko hari ubabi kuko ugiye kureba usubije amaso inyuma ukareba neza ari n'abakoreye Abatutsi Jenoside ari n'aba noneho abayikorewe byo birumvikana batakaje ubuzima ariko uwayikoze ntabwo nzi icyo yavanyemo n'ubumubajije n'abari babirimo n'abari babiyoboye abakiriho ukababaza uti havuyemo iki ariko nta kintu na kimwe bashobora kukwereka ko cy'inyungu bavanyemo ikibazo kindi ni ukuvuga uti byakorewe iki cyangwa byakongera gusubirwamo kubera iki ushaka iki ibyo rero ndavuga aho bishingira nkakomeza ku kibazo wabajije muri politiki yo kurwanya ikibi nk'icyo icyo twarakirwanyije kijya iruhande nubwo cyahitanye abantu batabarwa ariko noneho cyagisigaye ni ukuvuga ngo tugire dute kugira ngo twubake ubuzima kubakoraga ibyo ngibyo abicaga abantu ntacyo wabasaba iki iyo icyo bakwiriye ni ukubibazwa bakabisabira imbabazi cyangwa se bakabihanirwa uko byabi teganijwe n'amategeko cyangwa n'imyumvire y'igihe icyo ari cyo cyose igisigaye rero ni ukuvuga ngo hari abatotejwe hari abishwe n'abasigaye babo abatubagire dute
hari ibintu nka bibiri byangombwa. Cyambere ni ukubafasha mu buzima, kongera kwiyubaka, kongera kubaho, kongera kumva ko nta uzabateteza igihe icyo ari cyo cyose mu buzima bwabo. Icya kabiri ngo abangaba nubwo bafite uyu muzigo bikoreye uko batakaje byose, bagatakaza ubuzima, bagatakaza babo, bagatakaza ikintu cyose, hari ikintu basaba, ariko hari n'icyo wabasaba. Ikintu basaba kandi bagomba guhabwa ni ubutabera. Kuvuga ngo ariko abatugiriye batya bigenda bite, ugomba kugisubiza. Icya kabiri noneho icyo navugaga bifataniye nuko kuri icyo cya kabiri, ni ukuvuga ngo ikindi wabasaba ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri turabasaba uruhare rwanyu mu kongera kubaka ubuzima bw'abakiriho, mwebwe mukiriho n'abandi bakiriho, ndetse nta kuntu byagerwaho bitazanyemo n'abari abandi bamwe muri bo cyangwa babo bagize uruhare mu kubuza ubuzima b'abandi. Ni ku gihugu cyubakwe niko cyongera kigasubirana, n'ababigizemo uruhare, abiciwe, abishwe, bose bagomba kugaruka hamwe ku gihugu cyabo. Kandi birashoboka, turabibona ko bimaze kugenda bishoboka. Ntabwo ibibazo byose birakemuka, bitwara imyaka myinshi, bitwara ya yindi 30 navugaga irenze inshuro nyinshi. Ariko rero buri wese afite icyo asabwa. Wabigezemo uruhare kumubwira ngo kuri wowe nawe turabigusabye nk'umuntu n'abafite imitekerereze imeze icyo, ntibyasubirwa, ntibishoboka, ntabwo byakwemerwa, ndetse n'unabigerageza bizakugiraho ingaruka ikomeye. Ni ukuvuga rero ngo ntuvaho gusa ko tugusaba kutazasubira, ahubwo ugane mu nzira ya mbere usaba imbabazi, icya kabiri uganisha muri politiki yubaka ubumwe bw'Abanyarwanda bagasubira hamwe. Nicyo ngicyo. Kuri bariya rero biciwe navugaga ku cya mbere, ni ukuvuga ngo akababaro kanyu ni ak'igihugu cyose, ntawe utakumva. Gusa kugira ngo twubake ubuzima bundi butandukanye n'ubwatumye ibi byose biba, ni ukubigiramo uruhare namwe. Uruhare rurenze ubutabera bugomba kubaho, ku buryo burimo kwihanganira mwebwe ibyabaye, ndetse mukagira ituze, mushobora no kwemerera n'abandi bakiriho nubwo hari abari ku ruhande rwabiciye, kugira ngo bagaruke mu nzira izatuma n'abana bacu n'abuzukuru bacu nabo babaho, hadakomeje kuba ibi byabaye mu mateka yacu. Ntabwo ari ibintu byoroshye rero, ariko birashoboka. Birashoboka, bishoboka kubera ko hagomba kubaho kutajenjeka. Iyo ugiye uraho uvuga gusa ariko biranagoye, bifite abo bigora, bifite ingaruka, ugomba kuba witeguye kugeza ku bantu izo ngaruka igihe badakurikije umurongo wa wundi tuvuga wubakwa. Ahangaha nyakubahwa bihita binajyanira yuko nyuma y'imyaka 30 hakigaragara ingengabitekerezo ya jenoside ikiri by'umwihariko, ubu yisa nkaho yaninjiye no mu bakiri batoya basa nkaho batanabonye jenoside yakorewe Abatutsi. Ingengabitekerezo igakomeza kugaragara kandi hashize ya myaka 30 hari urugendo rwagezweho mu bumwe n'ubwiyunge. Ese ubutumwa by'umwihariko mwaha n'abakiri batoya ariko bakigaragaraho ingengabitekerezo ya jenoside, nyamara mu by'ukuri batarigeze banayibona, ahubwo ari uko wenda hari ibyo babwiwe n'abayikoze bakabaha amateka atariyo y'igihugu, ubwo bwa bubuhe
abanyarwanda bose abato abakuru hagomba kubaho gusubiza amaso inyuma tukamenya aho tuva tukamenya aho turi tukanamenya naho dushaka kujya n'abana rero bari batariho icyo gihe bari bataravuka abantu benshi bavutse nyuma bagomba kugira icyo biga giturutse ku bari bariho icyo gihe cyangwa ibyo ariko ibyo byose ntabwo byakora bitashingiye ko ubundi ari umuto ari umukuru ashaka kuba iki ashaka kuba umunyarwanda urabanza ugashaka kwishyiramo icyo ushaka kuba cyangwa se ukuriye kuba uri cyo abanyarwanda rero icyiza nabonye kandi gikwiye gukomeza gushyigikirwa no gutezwa imbere ni ugukunda igihugu cyawe ni ugukunda icyo bari cyo kuba u Rwanda niba ukunda rero kuba abantu bakubaka u Rwanda rutugize turi rwo ugomba kugira icyo urwifuriza cyangwa se inkunga yawe utanga kugira ngo urube u Rwanda rukubereye urubeye n'undi munyarwanda uwo ari we wese ikintu cya identity cyo kumenya aho uhera ntabwo identity ikwiriye kuba ikibazo ahubwo ikwiye kuba igisubizo hari ubwo identity nka bya bindi twavuze mbere bitera ikibazo ariko rya identity mvuga ntabwo ari itera ikibazo identity ya mbere itera ikibazo ni ukuvuga ngo ugende iki waba icyo ubaye icyo ari cyo cyose rero ugashaka ko utari nkawe agira icyo abyishyurira ntabwo ari byo ariko ugomba kumenya icyo uri cyo ahubwo kikuzuzanya n'ikindi ari cyo kubera ko ibyo tuvuga ni u Rwanda rwa benshi ntabwo tuvuga umuryango wa kanaka cyangwa wa kanaka wundi turavuga igihugu igihugu ni umuryango uhuriyemo abantu benshi ndetse n'abatari abanyarwanda ntabwo rero wagenda utoranya umuntu kubera icyo ari cyo cyangwa identity ye ariko identity ye ashingiraho kandi akwiriye kuba yibonamo ayizana hamwe n'izindi identity z'abandi bigahura bikubaka si cyo nasaba rero abanyarwanda kandi mbona kiri mu nzira bakwiriye gukomeza ndetse bagateza imbere ni ukuba abanyarwanda kumva ko ari bo hanyuma ariko bitababujije kubana n'abandi neza cyangwa kububaha nk'uko nabo bakwiriye kububaha ndabivuga ngira ngo nerekane n'ukuntu bikwiriye kuba bimeze hari abantu nk'abanyarwanda bamwe twagiye tubona nabo bakeya ugenda akajya hanze akabayo uko yagiyeyo uko ariko kose ibyo nabyo bifite uko biba bimeze bitandukanye yagera aho akigira uwahariye ndetse yagaruka mu Rwanda akarwigiramo nk'uwahariye handi ahavuye byerekana ko atakiri umunyarwanda ubwo ni ukuvuga ngo wazanye indi mico wavanye ahandi urashaka kuyikoresha guhindura icyo wari uri cyo cyangwa icyo abandi bemera bari cyo ntabwo ari byo rero abanyarwanda babanze bemera icyo ari cyo kandi bakigire kizima kukigira kizima ni ukubana ni ukwemera ko mu mitandukanire yacu nk'abanyarwanda twabana neza nk'abanyarwanda gutyo kiraduhuza icyo ni cyo cya mbere hanyuma bitabujije umuntu gukomeza kuba icyo ashaka kuba cyo cyangwa icyo ari cyo ariko mu Rwanda ni nk'umuryango umwe w'abantu barimo umugabo n'umugore n'abana barindwi icumi
batandukanye mu mitekerereze batandukanye umwe n'abakobwa abandi n'abahungu ushobora no gutandukana mu madini ibi bihanze byabayeho byaje hanyuma ntazi ibyo ari byo ariko iyo watashye utaha mu muryango yego uzana icyo uzanye ariko kijya mu muryango kikabahuza kandi muturutse ahatandukanye muturutse navuye mu Bushinwa ndavuye muri Amerika ndavuye mu Rusiya muri Europe ibyo uzanye mu mutwe wawe urabizanye ugeze iwanyu mu rugo muje mutandukanye bigenda bite ntabwo mu Rwanda ntimupfa umwe ngo ashake kuzana ibyahavuye mugeraho mukaba wa muryango mukaba wa munyarwanda niko bikwiriye kuba bimeze kandi ntabwo bikwiye kuba bigorana ya nibyo murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubijyanye no kwibuka ku nshuro 33 Jenoside yakorewe Abatutsi turaza kubasaba ku musozo w'ikiganiro ubutumwa muza guha abadukurikiye kubera ko harabura iminsi mike kugira ngo igihugu gitangire icyumweru cy'icyunamo ya minsi ijana turaza kubigarukaho bize kuba ubutumwa bw'impamba mwatwemerera tukajya kubirebana no kwibohora muraduha urugendo rwanyu mukiri bato mu buhungiro ku igitekerezo cyo kubohora u Rwanda cyaje ni inzozi mwakabije none igihugu bukimeze neza urwo rugendo mwarudusobanurira ni iki cyabashyizemo icyo kibatsi cyo kumva ko mugomba guharanira ku Rwanda rubohorwa ni ibintu birebire ntabwo nabijyamo wenda byose ariko ndavuga bimwe njyewe umuryango wanjye wahunze ababyeyi banjye n'abo tuvi ndimwe bahunze mfite imyaka ine wenda irengaho mike amezi make duhungira muri Uganda hari ahantu henshi muri Uganda twagiye tuba nk'impunzi badushyira mu makampu y'impunzi niho nakuriye nari mfite umubyeyi wanjye datumbyara rongo yashaje mfite imyaka 15 ariko kigendere 15-16 icyo nibuka ni uko muri iyo mikurire yose nk'umwana marakina abenshi abantu iyo bakiri bato nanjye ndimo ntabwo ubona cyane ibintu ngo ushake kubisesengura ariko ndibuka mbere yuko nyine umusaza wanjye asaza mfite nk'imyaka 11 ngira ngo cyangwa 12 namubajije impamvu turi aho turi mpamvu turi impunzi birumvikana kubera ko wabonaga nyine umuntu wese byamugeragaho ukaba uzi ko reba gukura uri umwana ugakura ufite imyaka 10 cyangwa yabirenzeho ubundi umwana yashonje asaba nyina cyangwa se cyangwa undi umubwira ko ashonje kurya bikaboneka ariko mu buryo bw'impunzi nabonaga abakuru banjye
mbere abavutse mbere nge ndumuherwe mu muryango wacu muhererezi muhererezi ubucura nkabona bankuriye bajya fatu utora umurongo ba bategereje baza kuba iposha bari butahane ngo twese tubisangire yego byo bunubuzima ibyo umuntu yabibona gwe nkiri umwana nk'imyaka 12 baza niki mpamvu turi hano kandi najyaga numva bakuru baraho bavuga kera wenda ntaranavuka nyine cyangwa iki hari n'amafoto nabonaga bari bafite nduruhinja bampagatiye bamvana mu bitaraho babaga babyariye abantu bikanyereka ishusho ivuga ko mu by'ukuri kandi byaravugwaga birazwi umuryango wanjye ntiwari umeze nabi ntiwari ukennye wari umeze neza ku rwego rw'abanyarwanda uko bari bari icyo gihe bameze neza umuryango ukiri mu gihugu ukiri mu gihugu so hagati y'ibyo n'ubuhunzi ngira ngo niho hajemo ibyo numvaga ibyo nabonaga ayo mafoto n'iki nkavuga ariko se kuki turaha so umubyeyi wanjye ambwira amateka mfite imyaka 10 bitega amatwi ubwo ariko nyine nk'umwana warangiza ukavuka ajya kwikinira umupira ukajya unashonje nta n'icyo bitwaye ariko uko yabinsobanuriye anyereka ko nta cyaha ari we ari umuryango wigeze nta cyaha bakoze kugira ngo tube dutyo ahubwo ari ayo mateka na politiki irimo n'icyo arabinsobanuriye icyo gihe sinabyumvaga bihagije hanyuma ariko uko nagiye nkura rero iyo image iyo shusho iguma mu mutwe mbitekereza ndagira nk'imyaka 20 iyo shusho yagumye mu mutwe y'ukuntu dushobora kuba igihugu cyari tukiri mu gihugu twari tumeze ubwo ni ko abandi ubwo ni kuri iyi mvuga nk'abitekerezaga ariko n'abandi nabonaga twari kumwe aho ngaho nibwiraga ko nyine bigomba kuba ari uko bari bameze neza bari bafite ibintu bihagije cyangwa bari batari bifite ariko bari batekanye bari iwabo bari mu gihugu cyabo so aho rero niho hagumye niho hakomeje kuvamo uko gutekereza ko kuvuga ko mbese bisa n'ibi kangura umuntu ndetse binamutera kubaza ko kwako ni mu byita kuribwa ehe kwibaza impamvu ari uko byaba kugerewe byabaho kubera iki cyangwa wabikugira afite uburenganzira ki bwo kubigukora aho rero niho haguye havamo kugenda tujya mu bintu bitandukanye ndetse nabonye n'umwanya nakoraga nkura naje no mu Rwanda ndi mutoya tujya tubyumva ngira ngo naje 77 bwa mbere 77 n'umunani n'icyenda itangira ubwo ni gatatu gatatu naje gatatu nayaganza nkaza hari aho uyu mujyi wose ndawuzi buriyo rero hari abanyeretse hari Nyamirambo ndahazi rwose za Nyamirambo ku Muhima Kiyovu ndayizi cyane buriya hanyuma nkageza n'uriya muhanda uzamuka ujya mu mujyi uvuye
Sopetrade. Kazamuka peyaje kuri rond-point. Yego. Nega mpagenda namaguru. Genyine na. Ahandi hose ndahaza hanyuma najyaga mfatira taxi ku Muhima njya nkajya Butare. Yes. Butare nari mfite ni nyogosenge ni ba mama nubona yaga gusura base bavindimwe. Sinzi ubwo base bavindimwe abari nka se wa mama na se ubona yaga gusura bavindimwe abari abavandimwe no kongo bari nka nyina mu kinyarwanda babyita ngo nyina wawe ariko yes mu cyongereza no gifaransa ni mu byoroha yego ubwo ni umwamikazi Rosalie Gicanda yego se na se wa mama bavindimwe yegenja kumusora rero kandi nawe mfite na mushiki wanje wa kabiri tuvukana ari hano nyaranga abantu baramuzi we niho yarezwe gicana niwe wamureze barabanye imyaka myinshi n'abantu nkajya kumusura hose rero ndahazi nayaga mpagenda natangiye kuhagenda muri icyo gihe n'uyu muhanda uva hano ujya za Gitarama Nyanza icyo gihe na Butare wari utarajyamo kaburimbo ikiraro cya kuri Ruriba cyari gikoze kuko cyari imodoka yageragaho bikavuga nk'amabati ndabyibuka so era tuva hano nkagera Butare ivumbi mu mutwe wa na kaburimbo so rero ubwo najyaga mpagenda kenshi ndetse nkajya no muri Université ya Butare hari hariyo abantu nzi hari umuntu wari nari nzi twari twariganye i Bugande aho ndaza kureba niba akiriho ndashaka kumenya niba akiriho ariko naramubonye mu minsi mu myaka nk'icumi ishize naramubonye yari hano njya kumusura mu university aho yigaga nyine nkajya njyayo nari nzi nabonaga ibintu byinshi nigaga ibintu byinshi ibi nibyo byaguteraga ya nyota yo kumushaka gutaha byagumaga binyiyubakamo bitutumba hanyuma naba nasubiye mu Bugande na none aho twabaga nkabiganira n'abo twakoranaga ariko icyo gihe ubwo mwazaga umuzee wanyu yari amaze gusaza yasabishakeshagendera nka 72 kera mukabiganira n'abo mwabaga muri kumwe yego ibyo mbona wari kubikagumya munashakisha uko byagenda gute kugira ngo dusubire iwacu ariko ntubibone ntubibone uko byagenda hanyuma tuza kugira amahirwe bamwe muri twe habaye ibintu by'impinduka muri Uganda bituma twisanga mu gisirikare cya Uganda ni ibohora rya Uganda icyo gihe cyari igisirikare cy'igihugu cyangwa cya Museveni cya Museveni kuko cyarwanaga n'iki gihugu aho rero niho twabonye amahirwe yo kubijyamo ndetse tubijyamo dutekereza ko amaherezo niba tugize amahirwe tukabirokoka ibyo twashoboye gukora aho ngaho ibyo twashoboye kumenya mu mikorere bishobora no gukoreshwa no guhindura imibereho
imibereho na politiki n'ubuzima bw'igihugu cyacu. Ayisa urabizi ko His Excellency yari muri babandi 27 batangiye urugamba rwo kuhora Uganda. Bari barenze bari bari nka 40 n'abandi ariko 27 n'abari bafite imbunda n'abari bafite intwaro. So nari muri abo bari bafite intwaro 27 ariko nubwo hari nka 40 n'abandi bari ku myaka ishobora kuba ari 24 ndibeshye. So abazi imibare mubare yego zari 81 rero 57 iraryoshye cyane. Ahangaha ntekereza ko abato barimo wenda badukurikiye aka kanya bashobora kuvuga ngo ese natwe buriya dushobora kugira indoto ku gihugu cyacu zishobora gutuma igihugu cyacu kigera kure kurushaho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mubitwemereye twafata akaruhuko gatoya. Mbere y'akaruhuko ariko iyo nyota yego abo banda bikore byarabaye kuko icyo gihe twubaka ibyo twagezeho n'iki byagiyemo abandi bakiri batoya kandi bajyamo babishaka babyumva bafite icyo bashaka. Aba bose bagize uruhare muri ko kwibohora. Hari abo twarutaga abandi bakiri n'abatoya kurusha nabo babonaga ari nk'abantu bari bategereje mbese hakorwa iki habiki ukuntu babyitabiriye n'urugendo rwose uko rwagenze byerekana ko bagiye bumva ko bishoboka. Mutangira icyo gihe mwiyumvagamo umulideri umuyobozi uzayobora abandi kuza kubohora u Rwanda rwose icyo nta nubwo byazaga mu mutwe icyo gihe ibyo cyazaga mu mutwe ni ukuvuga ngo ariko umuntu yakora iki ndetse ugasa naho ubitekereza nk'umuntu gusa ariko nanone bivuze ko iyo wakomeza kubitekereza cyane bigomba kuba bifite uko bikorwa ababikora ababiyobora wenda ukisanga nk'umwe muri bo bazabiyobora cyangwa bazabigiramo uruhare ariko ibyo kuvuga ko umuntu yaba agatekereza ko ari we uzaba umuyobozi cyangwa iki oya. Hanyuma ahisa tumubaze wenda bigufi ibibazo bigufi ibisubizo bigufi nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri abo 40 harimo Abanyarwanda bangahe? Bari bake bari ubanza ni Fred Rwigema icyo gihe yari na senior kuri ye yakuze yarankuriye muri ibyo ngibyo birumvikana. Sinzi ko harimo undi munyarwanda ahubwo abanyarwanda bandi baje mu nyuma mu by'ukuri hajemo mujya mumenya bitwa ba Dodo baje kuza kuko igice twagiyemo niho hari n'iwabo icyo gihe muri ibyo aho babaga bitaga za Kiboga aho byagannye tuvuye za Kabamba kariho tugana nyuma yaho abitwaga harimo na yaje kuza hanyuma nawe ariko ndaza kwibuka izina rye ariko yari yaragiye mbere ahubwo muri za Tanzania n'icyo ariko wenda kuza mu rugamba rwariho mu Bugande yaje kubizamo hanyuma. Hanyuma urugamba rwo rwa kubohora Uganda murarutsinda hakurikira gutekereza kuza kubohora u Rwanda wenda aho ngaho hagati tuzahagarira ikindi gihe ariko urugamba ruratangiye mu 1990 ntabwo mwari ku masomo muri Leta Zunze Amerika aho muziye murarugoboka bufata indi sura nagira ngo mbabaze kuko byinshi mukunda kubiganiriza abandi banyamakuru ni iki cyabagoye kurusha ibindi muri urugamba rwo kubohora u Rwanda nibura kimwe maybe aho ngaho
tugarutse tuvuye muri pause eh nta kibazo murakoze cyane reka asari dufate akaruhuko gatoya ari nako kandi abadukurikiye mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu ku mbuga nkoranyambaga tubibutsa ko ukiri kuri Radio 10 ndetse na Royal FM turacyari kumwe na nyakubahwa president wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame president wa Repubulika tujye mu kiruhuko atuganirira ku kuntu igitekerezo cyo kubohora u Rwanda cyamujemo kuva kiri muto ku myaka 11 nkabyumvise hanyuma twari dusize tumubajije ikibazo kirebana n'igi urugamba rwo kubohora u Rwanda rwaratangiye icyaba cyarabagoye kurusha ibindi nyakuba president wa Repubulika ni ikiye usibye ko urugamba rujya gutangira na mbere hose naye mbifite mu ruhare yego ntarajya muri ayo mashuri hanyuma za kujya mu mashuri intambara za gutangira urugamba ruza gutangira ntahari aho naje kuzira rero kugarukira mvuye ku mashuri nyaciyemo hagati nasanze nyine ibintu bitameze neza arabaye cyambere byahereye ku gupfa ku waruyoboye ariwe Fred Rwigema ibyo byateye ikibazo kinini byazanye icyuho kinini nubundi ariko naribuze nubona nateguye kuza ntaranamenya ko yanapfuye nubundi nagomba kugaruka ariko aho mbimenye rero nyine namenye ndi mu nzira nza ngaruka menya ko bigomba kuba ari ikibazo nyine kinini mpageze nsanga kuko byagize ingaruka nsanga urugamba abantu bari baruriho n'abari baruyoboye bandi ubona baracitse intege ndetse abandi baratatanye ndetse icyo gihe bitanga n'icyuho abo twari duhanganye nabo banyuzemo ba kuko baje kubimenya ko byabaye nubwo byari byabanje guhishwa abantu barabihisha ariko byaramenyekanye ikibazo kinini rero cyari kongera gushyira abantu hamwe kongera kubashyiramo ubushake n'ubushobozi bwo guhangana n'ikibazo twagomba guhangana nacyo kandi mu by'ukuri n'ibyo byabaye ibyangombwa by'abantu bari bashakaga kuba bafite byose bitahari ngo byakubaka bundi bushya kandi mu gihe gikomeye niho ikibazo cyabereye rero kinini cyane ndetse abasirikare bamwe barahunze barasubiye Uganda ko niho hari hafi hari umupaka wari uri inyuma yacu icyo gihe hari za Kagitumba n'ahandi kongera yabaye nko gutangira bundi bushya ariko gutangira bundi bushya binakomeye kurusha gutangira kwa mbere kuko gutangira kwa mbere abantu bari hamwe bafite ubushake bafite n'icyo bumva bagiye gukora icyo nicyo cyagoranye ariko aho bimariye kugenda bihinduka buhoro ntabwo nirwo njya mu muri byinshi aho ngaho hari byinshi byagombye gukorwa ibyo twazabiganira ubundi cyangwa bizajya mu mateka yanditswe abantu babisome aho nicyo cyari kigoye cyane ibindi
ukomeza rero kugira ngo abantu batere imbere basubire hamwe noneho bahangane n'urugamba bongere bazamuke batere imbere aho habaye byinshi cyane bigoranye kuza guhagarika jenoside kuko hari hashize umwaka byitwa ko hari kuganira Arusha amasezerano na Arusha sinyweje jenoside iratangira ku itariki 7/1994 ingabo ntekereza ko wenda kurwana cyangwa se kwitoza sinzi wasanga mwari mwarabiparitse byaraboroheye gutabara guhagarika jenoside nta kintu kigeze cyoroha ku rugamba na busa nta na kimwe ya mbere navuze byari mu itangira ry'urugamba hanyuma hari n'ibyo n'urugamba noneho rwo guhagarika jenoside ariko ibyo byaje urumva n'imyaka hafi ne abantu baratwari yubatse bya mbere byo muri 90 dusa n'ababirenze tuguma twiyubaka twubaka ubushobozi tubona ingabo umubare wiyongera abanyarwanda hirya no hino hariho hose rwose batanga umusanzu batangaga umusanzu w'ubwoko bubiri ukomeye cyane cya mbere baritabiraga urugamba abana barazaga bavuye hirya no hino muri za Zaire icyo gihe aba Burundi aba Tanzania aba benshi baturutse muri Uganda ariko hari n'abaturukaga aho handi noneho bakanyura muri Uganda bakaza ariko abandi n'abaturukaga hanze hirya bakiri bato bavuye hanze handi ariko cyane cyane ibyo ni rimwe ku bantu ibyangombwa abantu bwabo cyangwa ikindi cyangombwa ni umusanzu batangaga abanyarwanda bose barabihagurukiye yaba umusaza yaba umukecuru yaba yatangaga bike bafite bakabyohereza ku rugamba bigatuma tubona ibyo twashoboraga kubona byo kurwanisha urugamba kandi byabaga buri gihe byabaga barafashije rwose intambara yabaye y'abanyarwanda mbese hari mu gihugu bamwe twakoranaga bari ndetse bari bazi n'ikibazo kurusha kubera ko bari bakirimo baratotejwe barakandamijwe n'ababaga hanze nabo batari bameze neza mu buzima bwabo muri politiki y'aho bari hirya no hino gushyira hamwe rero bya ku gihe cyo guhagarika jenoside byo rero ntabwo byari byoroshye na gato ariko nibura twari dufite aho duhera uribuka imishyikirano ya Arusha yarabaye ndetse bigeze ndibuka muri 1993 mu kwezi kwa kabiri ndibuka itariki 8 habaye byasaga naho byari bimaze igihe icyo gihe muri 1993 yari bimaze igihe abantu bajya mu nama bisa nk'aho ndetse bashaka kumvikana bikagira bityo ariko muri 1993 muri uko kwezi kwa kabiri habaye kwicwa kw'abantu mu Bigogwe no muri Kibirira cyane cyane muri za Kibirira ibyo rero nibyo byahagaritse imishyikirano ya Arusha ndetse icyo gihe tubabwira ko n'ubundi twari turaho dushaka kumvikana kwa mbere no guhagarika kwicwa kw'abantu ndetse no guhagarika urugamba tugashaka uko ibibazo bishakirwa umuti wa politiki ariko ko bo babivuyemo batangiye kwica abantu nk'uko nambere hose byateraga intambara nyakuba perezida wa repubulika mutumye mbabaza iki kibazo kuri urwo rugamba rwo ku ya 8 z'ukwa kabiri 1993 ingabo zanyu zakubye wenda imibare murayitwibwirira nk'inshuro enye eshanu aho mwagenzuraga abasirikare banyu ba mbere bageze hariya
irurindo kuri paruwasi ariko nyuma musubira inyuma ku buryo uwayoboraga inyeshyamba zo muri Angola witwa Jonas Savimbi kuri BBC yabasetse yaravuze ati nabera mbonye inyeshyamba zitareba kure ahantu barahafashe none baraharekuye basubiye mu birindiro by'imbere yaho so icyo kintu sinzi niba mwari mwakivugaho mwakitubwira cyo kuba president wa republika yeah uko byageze icyo gihe urugamba rwa mbere yaho mbere y'urwo rugamba tujye mu mashyikirano twabonye icyo gihe twageze umwanya nta ntambara iriho hari ceasefire ariko twebwe tubona umwanya wo kwitegura turitegura kugira ngo nihagire ikizaba uwo mwanya tuzabe tutarawukoresheje ubusa hanyuma bisha abantu ndetse Arusha ihagaze ni naho bagosora yavugiye bataha ava muri Arusha icyo gihe ndabyibuka yabwiriye abantu ngo baratashye bagiye gukora apocalypse imperuka nakoresheje ijambo yakoresheje uko yabivuze ari Arusha abantu baranamwumva barabitubwira kuko ni nk'aho uvuga ngo tugiye noneho kurangiza ikibazo neza aho rero niho habaye imbarutso yo kongera kurwana kandi kuko icyo gihe twararwanye nk'uko wabivugaga dufata ahantu hanini cyane dufata n'abasirikare ba leta benshi twica benshi ariko biturutse ko muri kiriya gihe cya ceasefire twagikoresheje neza kwitegura ibindi byakurikiyeho ni uko haje pressure nyinshi cyane ariko isi yose babonaga ko mu by'ukuri hari aho twageze hafi na Kigali nyina za Shyorongi abantu babona ko byarangiye noneho ngira ngo haba panic isi yose bari na UN n'iki babonaga ni nko kuba twafata Kigali ni ibintu byari bibatunguye batako bakoresha uburyo bwose baradufungira ndibuka nakwibagirwa ibi muri ariya amafaranga abanyarwanda bajyaga baduha ni iki twajyaga tuyaguramo imyambaro tukayaguramo amasasu twari dufite abantu dukoresha bakabituvanira hanze bakabizana bikanyura muri Kenya Uganda bikaza ku icyo gihe muri pressure bakoresheje baza gukoresha ko bamenye ko hari ibyo twakoraga hari ababibabwiye kuko twagomba gukorana n'inzego zimwe zo muri ibyo bihugu kugira ngo binyureho bamerera nabi ibyo bihugu bindi duturanye cyane cyane cya Uganda bari bazi ko dukoresha nyine baba abanyarwanda bari babizi bimwe ibindi batabizi noneho bababwira ko nibatabihagarika icyo gihe babihagarika turi muri iyo ntambara hagati kandi nibyo twari dutezeho gukomeza gukoresha yego isi yose yahagurutse rero imeze ityo ugomba kumenya uko utekereza n'uko ugenda kandi ngira ngo ntabwo nsubiza amaso inyuma ngo nsange ko ibyo twakoze bitari bikwiye gukorwa twashaka gukomeza ni wenda dufite n'izo ntwaro tugafata n'umujyana ariko gute cyangwa hakavamo iki ukakigenza ute byaba kutubereye ikibazo ndetse bigatuma abantu batanumva n'icyo twarwaniraga bigatakara noneho bakaba ari twababona ko ari twe ikibazo ntikibe abo turwana nabo kandi byari bimaze kumvikana
bituma rero tu cyo ye twahagaritse gukomeza kuza imbere hari igice kinini twari twafashe ndetse muri izo presha haza kuzamo ko tugomba gusubira inyuma uko byari bimeze mbere tariki 8 z'ukwa kabiri 1993 ntambarwa tubigira impaka nyinshi ariko noneho tuza kugera ku kintu kimwe aba ndetse muri RPF n'abandi bare twakoranaga bashikiye nabo ntabwo bumvaga impamvu dukwiye kuba twasubira inyuma ariko noneho havuyemo condition natwe twatanze ntabwo niba tugiye gusubira inyuma ntabwo aha twavanye aba bose ntabwo nabo bari buhasubire ingabo za leta ntabwo zisubiramo niba tunahavuye haraguma ariko niba bazahasubira ntabwo tubyemera ibyo gusubira inyuma turakomeza imirwano baza kugera aho bemera ko aho hatagomba gusubirwa n'ingabo za leta ni naho haje kuva muri bamwitaga zone tambo yego niho natangiye kwigira igifaransa zone tambo yego zone tambo hanyuma bagomba no gushaka rero n'abazaza kuharinda kugira ngo two kuhaguma ariko n'abari abandi bo kuhaza yego ibyo nabonaga nge ntacyo bidutwaye aho twafashe twarahafashe ntabwo twahavanye hasubiye de facto niba ibyo ngibyo binkiza pressure impamvu ntabikora niki kandi objective ye n'ubundi yari igihari urugamba rwo twagomba kururwana n'imishyikirano yari hari ibibazo twazanaga twabazaga bigomba gukemurwa n'ubwo byari bikiri bya bindi twagomba kubikemura yego murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika kuri ayo mateka hanyuma imyaka 30 irashize u rwanda rubohowe byanze bikunze hari ikintu mureba mu bimaze kugerwaho muri iyi myaka 30 kikabashimisha kurusha ibindi niba kiri hafi mwakidusangiza ariko ni ikintu ni ibintu byoroshye iyo ikintu kiboneka ukibona n'amaso yego kiba kivugira ubwacyo nta nubwo ugomba gusobanura giye mushubije amaso inyuma nkareba ibyo bibazo byose bivuga twanyuzemo n'iki n'igihugu cyari kimeze abapfaga bicwaga n'abicaga ariko n'igihugu ubwacyo uko giteye ubona ujye ureba n'amafoto gusa ubwayo ureba ifoto y'u Rwanda muri 1994 wongera ureba ifoto ubu ngubu amafoto arakwereka araguha inkuru y'ibyabaye nta buzima nta nyubako nta abantu barabanye nta utotezwa nta ugenda ku muhanda ngo abazwe ngo wowe uturuka heso ninde ubuhe bwoko nta ujya kujya mu ishuri ngo bamubaze aho avuka nta ujya ku kazi ngo bamubaze igihugu gitera imbere ugiye kureba n'ubu ubukungu bw'iki gihugu icyo gihe yari GDP yari nko ku tageze ku 2000 byuzuye miliyari ebyiri z'igihugu GDP ubu ni miliyari 15 ni ukuvuga ngo byikubye izo bashoboza miliyari 2015 miliyari 15 ubaze mu manyarwanda oya ndavuga z'amadolari yes navuze amadolari mu bya mbere navugaga amadolari miliyari
ibihumbi bibiri by'amadolari ubu miliyari cumi n'eshanu miliyari ebyiri miliyari cumi n'eshanu amadolari yego ariko noneho ukareba n'ubuzima bw'abantu ukareba ibintu ukareba bivuye mu kuzimu bivuye kuzimu urwo rugendo bwarwo ruragusobanurira ndetse bikanakwereka ko hakiri umuvuduko ugana no ku bindi bizagerwaho vuba cyangwa mu gihe kindi kigera kure ibyo rero ntabwo nirwa njya mu kantu kamwe muri rusange ureba igishushanyo gusa cy'igihugu niyo ugiye mu byaro ukajya mu baturage uzasanga abaturage uko bameze bitandukanye inshuro nyinshi nuko bari bameze kiriya gihe nyakubahwa perezida wa repubulika mutwemere noneho tujye no ku ngingo irebana n'amatora amatora y'umukuru w'igihugu n'amatora azaba ku itariki cumi n'eshanu ukwezi kwa karindwi ariko abo mu mahanga bagatora ku itariki cumi n'enye umuryango FPR inkotanyi wongeye kubagirira icyizere ubagena nk'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu ariko nanone hari abanenga politike ya Afurika usanga bavuga ko kuba umukuru w'igihugu ari icyubahiro ari ukuryoherwa n'ubuyobozi bakavuga ko ari nayo mpamvu benshi mu bakuru b'ibihugu muri Afurika batinda ku butegetsi yewe hari n'abakunda kuvuga bakavuga ngo kuba FPR inkotanyi abanyarwanda muri rusange bakomeza kukugirira icyizere ari kubwa igitugu aha ngaho umuntu ashobora kwicara akibaza akavuga ngo ese koko kuba umukuru w'igihugu ubundi ni umunyenga ku buryo umuntu abigumaho cyangwa akabikomeraho cyangwa ni umuzigo harimo ibintu byinshi cyane aho ngaho ese abo babivuga aho ngaho handi baba harimo benshi batarangiza n'igihe bahawe ubwo ni ukubera ko baba bahisemo kandi abenshi bavanwaho n'ibyaha bakoze ibyo nibyo byiza se kuvaho nayo ni intego no kuvaho wakoze ibibi yaba intego cya kabiri ntabwo ibihugu byose biteye kimwe ku isi ntabwo igikorwa mu gihugu kimwe ari cyo kigomba gukorwa mu kindi niyo tubireba n'abo ngabo babivuga bose bafite uburyo butandukanye reka nkwereke nta n'ubwo bavugisha n'ukuri hari abari muri ibyo bihugu by'uburayi cyangwa n'ahandi aziya yo nabaye nyishyize iruhande mu by'ukuri bamaraho igihe kinini tuvuge kubera ko ari minisitiri w'intebe w'igihugu runaka bafite uburenganzira bwo gukomeza barabihinduye gusa bakuvana kwitwa perezida babigira Prime Minister cyangwa Chancellor ukaba wakomeza ukabaho kugeza wenda nyine aho bikurambiriye kubera ko byanarambiranaga ariko ukaba wakomeza hari benshi bamazeho hari abo nzi ntabwo nirwo mvuga amazina bamazeho imyaka makumyabiri cyangwa bamazeho imyaka makumyabiri hari uwamaze abandi nko muri Amerika ariko kuko ibyitwa niba bajye bavuga niba ari ubuyobozi cyangwa ari perezida perezida gusa in fact nko muri Amerika bakubwira ko perezida nta bushobozi afite inzego zitandukanye zigira zitya kwamaraho igihe kingana gitya inshuro ebyiri ariko nk'uyobora abayobora Congress cyangwa abayobora Senate bafite uburemere kuki yamaraho imyaka mirongo itatu kuki batabishyizeho ngo n'uyu nawe najya amara icumi ajya avaho ntabwo ariko bimeze kuki babiheze kuri perezida gusa ariko n'aba perezida bavuga
nuvaho hayate niba bana murekaga kavanwaho n'uburyo bwayo matora niki ariko byo ntabwo ndi babwira ngo niko bakuye kubikora ariko ubushobozi bafite muri iyo myaka erega kwise barica bagakiza bica isi cyangwa bakayikiza uretse ibyo muri Amerika wawe ariko kwise ahandi hanze ya Amerika Perezida yashatse ko isirimbuka irarimbuka yashatse kugira iterabivi ubushobozi afite muri icyo gihe ntibugira uko bungana ariko bakakubeshya ngo ari aho ngo nta abeshya ariko bari abandi nabo bavuga ngo bamucunga n'iki bo bagumaho ntibavaho bamaze imyaka 30 murabazi mujye mwabona kuki waba ufite ubwo bushobozi nk'ubwo bwo gukorera inteko cyangwa ukamaraho iyo myaka yose ubase ko nta bushobozi ufite niba ntabwo ufite ni ukuvuga ngo bufitwa na perezida buriho perezida wica agakiza ubushobozi afite ntabwo ari bwo buri mu bindi bihugu na hano mu Rwanda aho babivuga bajye bahera no ku mateka yacu kubaka biriya bavuga bubatse ugiye kujya mu myaka ya mbere y'ababanje wari uzi ko hari igihe umuyobozi ari abayobozi muri Amerika bashatse ko akomeza gutorwa guhindura manda ntibibe rimwe kabiri gatatu aya In fact bigitangira witwa George Washington niwe buriya bigeze gushaka kumugira ngo abe nk'umwami niwe wabyanze nyuma yaho bashatse kugira ngo akomeze umuyobozi wari uriho akomeze narwo bari wo ugera harabyanga ariko biba byarabaye ariko ubuye ni ibintu biba bijyanye n'igihe nibijyanye n'igihe ibyo baje kugeraho hanyuma nyuma y'imyaka ijana n'indi ndavuga aho byaje gutunganira bigafata umurongo barashaka ngo abe ari byo abanyafurika bakora banirengagije imiterere y'igihugu kimwe cyangwa ikindi muri Afurika cyangwa Afurika muri rusange ariko byo nta sinzi n'impamvu ari cyo kibazo kikwiye kuba kirebwa gusa umuyobozi yaba yatinda yaba yavaho vuba ahubwo icyo bakwiye kuba bigisha ni ukuvuga ngo ariko umuyobozi yaba amazeho umwaka umwe muri itanu cyangwa amaze itanu mu icumi agomba gukora iyo akoze ikibi bigenda bite akwiriye kuba yanavaho iyo ari cyo bavugaga kuko muri Afurika politiki aho ibereye n'abanyafurika ubwabo abantu bakajijwa ntibabibone neza icyo bababwira umuyobozi ashobora gukora nabi akagirira nabi nk'uko umugaragaro akijya no ku butegetsi ntabwo ari ngombwa ko hagomba gutegerezwa imyaka itanu cyangwa icumi bakwiye kubibazwa icyo gihe abantu niyo mpamvu ubona muri ibi bihe hariho ikuraho rya leta ingabo zikuraho leta nko muri mu burengerazuba bwa Afurika abantu rero barasimbuka bakavuga kudeta kudeta bakavuza induru kudeta ifite aho ikomoka kuki atariho muvuga abaturage bagera ahubwo bakarambirwa iyo barambiwe hakwiriye kugira igikorwa hakwiye kubaho politiki ikosora ibintu abantu ntibahere muri ibyo ngibyo ariko iyo hatari ikibazo kandi ibikorwa bituruka muri abo baturage
kuki wagira ikibazo nabyo ndabivuga nshaka no gusobanura ku buryo bubiri hari icyo ngicyo ariko no kukindi nshaka gusobanura nge ntabwo ari yo mpamvu banantura nkemera nkakomeza nange ubundi bitari ikibazo mbona gihari nkumara kuvuga ngo ariko ndabonaga nange mfite amaso iyo biza kuba ari ikibazo cyo guhitamo hari kandi hari n'ubushobozi butuma ibintu bishobora kugenda neza kuko bigaragara ari kuba nabibona mba naragiye kera rwose kubye nta ikizi nta nge nta inyungu zirimo ibintu byine umuntu yarinda ku kandi bibaye ko kuba ukomeje mu by'ukuri bifite ikibazo ku mibereho y'abantu icyo gihe rwose naba numva mfite icyaha ku mutima kuba nakomeza yego yes ni politike rero ibyo abantu bavuga bazabivuga ariko tugomba kureba twebwe no gutanga urubuga abanyarwanda kuko bakavuga icyo batekereza cyo bumva nge rwose ntabwo byatwara umwanya munini mbisomyemo kandi ntabwo byancika nkabisomamo abantu kumva bavuga batari ko uyu nawe tugeze ahantu uyu nawe tugeze ahantu ya tubisaga kandi dore hari n'abandi babishoboye nagenda mutarabivuga okay nyakubahwa perezida wa repubulika mwaduha ishusho y'u Rwanda mwifuza kuzaba mutuyemo kuzasaziramo inyuma nyine guhera mufashe retirement mufashe ikiruhuko kizabukuru n'u Rwanda rw'abanyarwanda babanye hagati yabo niba bafite n'ibibazo byaba bisanzwe bisa nk'iby'ahandi nta gihugu cyangwa nta gihe ibintu bizera ngo de hahoraho abari ibibazo ariko bigomba kugira n'ababikemura ariko muri rusange uvuga uti igihugu kiratekanye gifite n'abakiyobora nyine n'inzego zikemura biba bivutse nk'ibibazo cyatera imbere urabona ibintu byose nyamara wehe nk'urugero yego njya mbona turagerageza kubaka ibintu byinshi inzego nyinshi ahantu henshi yaba mu burezi yaba mu bijyanye n'ubuzima yaba ari mu bikorwa remezo ahantu hose ariko hari icyo njya mbona rimwe na rimwe njya mbona nka muri bajeti nko mu bajeti y'ubuzima ariko nkanabona n'ibintu babona abantu basabwa koherezwa hanze kujya kwivuza bajya mu Buhinde bajya mu Bubiligi bajya muri Turukiya bajya kwivurizayo rimwe nkareba nkabaza n'abakozi badufatanyije kuyobora nkababaza ariko umuntu kubajya aha kwivuza n'uyu agiye kwivuza icyo n'uyu agiye kwivuza turishyuye twagira dute kugira ngo aba bantu babone izo serivisi hano umuntu azagomba ku buri gihe ikintu cya mbere utekereza iyo witsamuye ugeze ute abandi bajya muri Kenya abandi bajya muri South Africa nditsamuye mfite ibibazo ndashaka kujya kuvuzwa mu Buhinde uko kwitsamura kuki tutakuvura hano
kitutaha abantu zo service ngo tubikorere hano birandya rwose gye buri gihe buri gihe so nkubwo rero icyo urwo Rwanda nifuza n'ubwo ngo niba ndi muri retirement ni nitsamura Yes. Biro vigara yimase. Ejo kunyugomba gutwarwa. Ejo ndi muri nama nkuru y'umuryango niho mwavuze ko ku izinshingano no muzigo muri shock absorber w'abanyarwanda. Inyuma yanyu uwo muntu nyine azaboneka uzatuma. Agomba kuba yiteguye. Agomba kwishakamo uwiteguye cyangwa uzitegura kugira ngo ahangane n'ibyo yego byo ni ngombwa byo amabuye abayobozi baterwa n'ibyo bikorera kubera igihugu kubera kukirinda ni byinshi cyane utabiterwa rero uzamenye buryo ngo wumva ko uzamenye buryo ngo bya nta afite ikibazo n'amenyo n'icyo gihugu yoboye gifite ikibazo nyakuba president wa republika uwo kuri kariba ubwo nkoresheje icyo cyongereza ku rwego rwanyu ku bushobozi bwanyu arahari nigeze gusoma ikiganiro mwagiranye na Financial Times nkagaragaje yuko genome yanyu idasanzwe umuntu nk'uwo aya bari wandi ugomba kuba zirasanzwe sinzi uko babyanditse uko ariko agomba nta uzabona usa n'undi nta uzabona umeze nkanjye yego nkuko ariko undi uzabona utameze nkanjye ashobora no gukora ibingibi nkora no kurushaho urumva icyo nshaka kuvuga yego turi ntabwo dusa buri wese afite ubudasa bwe muri uku kudasa hari ushobora gukora ibintu ku bundi buryo ndetse abantu bakanavuga batari kubizi ko ari ibyo twari tubuze ibyo ni byo nkeka kandi nibyo nibwira ko ari byo nta muntu ushobora gusa n'undi nibyo ushima uyu munsi byakozwe na kanaka okay ariko hirya no hino hari ubundi hari abandi bashobora kubukora mu buryo bundi cyangwa se bazana uburyo bundi bwo kubireba ugasanga ari byo ni nabyo tugerageza gutegurira abantu kugira ngo ndetse no mu mikorere isanzwe ya buri munsi abantu bakwiye kuba batekereza batyo ushobora kubikora ndetse no mu mucyo no mu ngeso nzima ukabavuga uti bigatangira kuboneka ubu ngubu ariko wenda aho bigorera ibi dukoraga bimwe tugeraho ntabwo byose binturukaho ndetse byinshi n'ibitanturukaho nibituruka mu bandi bantu ariko tukabihuza noneho nkabiha uburyo bikorwa ni ukubiha uburyo ariko byaturutse no mu bandi abo rero barahari barahahora uburyo w'iyo management uburyo bwo kuyobora ibyo ngibyo nibwo abantu bashobora kuza bagakora ku buryo naho abantu benshi ni benshi nibo benshi ntabwo nabyo bitazaba kubikabya wenda kubera ko ibintu bigenda neza cyangwa ikindi umuyobozi ubu abantu bakibwira ko byose ari byo bikora ntabwo ari byo njyewe ahubwo muri bya kwa guterwa amacumu buri munsi kw'ibintu biba mu gihugu cyacu mpangana nabyo hanze n'iki mfite ngira n'amahirwe yuko abantu bampa krediti y'ibintu navanye mu banyarwanda menya kubishyira ku murongo wenda bikagenda neza gusa naho ubundi ibyinshi
birimo banyarwanda bishaka gusa ko bireba neza ukabishyira umurongo kandi ukahozaho ntufate hirya no hino bishaka nanone ubuyobozi bushaka karakitaga ntabwo ari ubwenge buruta ubw'abandi cyangwa ntabwo ari ibindi bikorwa bihambaye by'igitangaza ariko iyo ufite karakita iyo ufite uri umuntu ushishoza kandi ugahozaho icyo gihe biriya ni nabyo bigira ubuyobozi cyangwa se bituma igihugu kiyoborwa neza naho ariko rero bituruka henshi cyane abantu rero bashobora kwicara bagashakisha muri aho henshi bituruka hari umuntu aba hari umuntu okay ushatse ntabwo ari ibintu byoroshye nabyo bishingira no ku mateka y'abantu hari umuntu ariko ayo mateka ntabwo dukwiye kuba hostage y'amateka y'abantu umuntu ashobora kuba yarameze uko ameze mumuzi ndetse mwibwira ngo uyu nguyu ariko yaba yahageze hariya ari umuntu ushaka ukabona yabikoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntago twabura kugaruka by'umwihariko ku mubano n'abaturage cyangwa se n'ibihugu duturanye hano mu karere by'umwihariko ariko tugaruke ku kibazo hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho ubona inzira yo gusubiza ibintu mu buryo ifata igihe kinini hari ibiganiro byagiye biba yaba ari ibya Nairobi yaba ari ibya Rwanda ariko ubona ko birambiranye handi umuntu ashobora kwibaza kubera iki nta gikorwa kubera iki bya biganiro biba amasigara cyicaro kandi tubyumva buri munsi se bizaguma gutyo kugeza ryari nanjye ntabwo mbizi kuko ibyinshi bituruka ahandi ibyinshi niho n'ikibazo kinini kiri nk'ikibazo cya Congo erega abantu bavuga Eastern Congo ukibwira ngo ni ikindi gihugu ni Congo ibibazo biri muri Eastern Congo ni ibibazo bikomoka muri Congo by'ubuyobozi bwa Congo ubu rero aho turi hari ubwo u Rwanda barwikoreza umuzigo wa Congo umuzigo wa Congo ukwiye kuba wikorerwa n'abanyekongo n'abayobozi ba Congo ntabwo ukwiye kuba wikorerwa n'u Rwanda cyangwa abayobozi b'u Rwanda naho kandi bibaye igihe kinini batwikoreje u Rwanda barwikoreje umuzigo wa Congo igihe kinini nabyo birarambiranye iyo myaka 30 n'indi nyine ariko kwikoreza umuzigo wa Congo ni nko gukoreza wikoreza umurambo w'impyisi ugahora urahuzi ngo ntabwo nicyo kibazo dufite ibibazo byacu tugomba gukemura bitureba ntabwo twakwikorera umuzigo w'ibindi bihugu ariko biherera muri Congo muri Congo rero abantu bose ibintu babijyamo ni ibintu bivanze byinshi bijyamo geopolitics bikajyamo politics z'amahanga nyine bikajyamo gushaka Congo yarakize ifite ibintu byose abanyaburayi bati ntitutafata Congo neza ngo tuyihe ibyo ishaka byose niyo byaba bidashyitse Congo iratwarwa n'Abashinwa Congo iratwarwa n'Abarusiya Congo nuko bakemera ikibi cya Congo
no kuyigana no ku umugogoro wayo kuwikoreza abandi ntibanawikorera ubwabo kugira ngo bakomeze bakora ibyo bakora muri Congo. Ibyo ariko nta n'ufite nabyo ikibazo. Njyewe ujya gukura ibyo akura muri Congo yewe birandebaho iki. Fasa gende bakura ariko baranshakaho iki. Kuki kugira ngo uvane ibyo ushaka ko muri Congo ugomba kunyikoreza ibibazo bya Congo. Nanjye ubwo mfite ikibazo ngomba kubabaza. Ariko ubundi ikibazo kiroroshye, Congo ifite ibibazo byayo by'ubuyobozi bimwe twavugaga ndetse bimwe byavugaga bya guhindura ubuyobozi buri imyaka itanu cyangwa ingahe. Muri Congo wenda aho byavuba aha barabikora bavanye imiki kuko nta gihinduka. Niba demokarasi niba kwa guhindura ubuyobozi buri gihe ari byo rwose isi yose ikwiriye kubaha cyangwa na Congo ikajyamo, ko babikora se ko nta kivamo? Bo bazize iki noneho? Nshimye twebwe ko bafitanye ikibazo natwe ngo ari umuyobozi udahinduka. Ariko umuyobozi nta kidahinduka, ubona u Rwanda ruzagera aho ruhinduke nyine. Ubu ni ugupanga gusa kugira ngo turebe ko guhinduka kutazaba. Impamvu y'ibitagenda neza mu Rwanda naho guhinduka byo rwose nta kibazo. Ariko muri Congo icyo ni ikibazo kimwe. Icya kabiri, abanyekongo tugeze no kuvuga kare abanyarwanda cyangwa cyane cyane abatutsi bo muri Congo. Erega buriya n'abanyarwanda bandi batari abo batutsi bavugwa batotezwa rimwe na rimwe nabo ntabwo bameze neza, nabo bageraho bakaba abanyarwanda bose b'abanyekongo ntibameze neza by'umwihariko abatutsi bo muri Congo. Ndetse niyo mpamvu nabyo bakwiriye kuba byabibutsa kuba bashaka kubana bakabana hagati yabo, ntibashyirwemo amacakubiri nabo ngo biyumve nk'abahututsi n'abahutu. Iyo batangiye kubyibonamo nabo batyo, aba batoteza niho babona icyuho cyo kubamerera nabi kandi bose bombi impande zombi. Ikibazo cy'uburenganzira rero bw'abanyarwanda b'abanyekongo byo nta n'ubwo bakwiye kuba babisaba, ni ibintu bagomba guhabwa. No kuba batabihabwa bikavamo izi ntambara tubona, niko bimeze. Ubundi se babona ko bizaherera he? Ntabwo abantu bamwe uzabagira impunzi mu bihugu baturanye na Congo, hari abari hano, hari abari Uganda, ngira ngo hagomba kuba hari n'abari mu Burundi. Abandi barabica, abandi babavana mu byabo kundi. Bigomba gushakirwa umuti. Uzabishakira umuti ni Congo, ntabwo ari u Rwanda, ntabwo ari abandi. Nta n'ubwo ari na UN, nta n'ubwo ari. Ikindi ni FDLR. Muzi FDLR bakoze amahonahono, babisha abantu bari hariya. Congo yabahaye intebe, yabahaye uburyo, ubu noneho ejo bundi yabahaye imbunda, ibaha amasasu, ibaha ibintu byose bagomba gukoresha kubarwanirira, ariko intego ari ugutera u Rwanda. Ibyo nabyo ntabwo ari twe twabikemura, ni Congo igomba kubikemura. Twe twafasha gusa mu buryo bwo kubikemura. Ariko igisigaye cyacu ni ukwirinda ngo ibyo bitazaza bikatumerana, bigatera umutekano muke.
niyo nshingano twebwe dufite nyakuba perezida wa Repubulika araho muvuze abanyarwanda bo muri Kongo ngenda byumva abanyarwanda nka ubwoko abanyekongo b'abanyarwanda ubwo harabashobora kuvuga bati perezida wa Repubulika agomba kuvuga aba nyekongo bavuga ikinyarwanda ndagira ngo wenda bashobora kutabyumva vuba babyumva okay ngo nashaka kuvuga nyekongo perezida wa Repubulika sinzi nimba twakomeza n'ikibazo gikurikiyeho cyangwa se twafata n'akaruhuko biraterwa ngira ngo dukomeze dukomeze naho mukanya dufate na telefone kiganiro tutakiharira twenyine ariko ntago nanone twabura kugaruka Oswaldi ku kibazo by'ubwiherero cyangwa se ntago no kugira ngo abanyarwanda bamenye aho ibintu bigeze by'umwihariko ku masezerano u Rwanda ruri kugirana n'Ubwongereza ku bijyanye n'abimukira by'umwihariko abajya mu Bwongereza mu buryo butemewe n'amategeko abenshi bagiye babyumva hari ibyo Ubwongereza bwavuze hari ibyo mwatangaje nyakuba Perezida wa Repubulika ariko kugeza n'uyu munsi umuntu aravuga ngo ese bimeze gute ese hari amakuru mashya ahari cyangwa biracyameze nk'uko byari bimeze mu minsi yashize urebye nta bintu bishya cyane bihari gusa nuko abantu kenshi ba no mu byo twavuze mbere bindi byanye n'u Rwanda cyangwa Kongo hagati y'u Rwanda na Kongo n'ibindi hari abantu baguma ku kintu kimwe gusa bakagumya babaza ibibazo bimwe ukabasubiza ejo bakongera akakubaza bigahora ari nk'indirimbo naho nta bishya ibijyanye na migration na abantu bava hamwe bajya mu bindi bihugu na mikoranire dufitanye n'Ubwongereza ubundi kibazo nta nubwo gishingiye mu Bwongereza gusa ni kinini kurusha twebwe rero nk'u Rwanda nta nubwo ari nacyo kibazo cyacu twe nta kibazo dufite cy'abantu babimukira baza mu Rwanda bavuye hanze ngo dufite ikibazo ntabo tunafite bava mu Rwanda bajya hanze hari abava hanze baza mu Rwanda hari abava mu Rwanda bajya hanze ibyo nta kibazo dufite kinini cyangwa nta n'igihari ku byabongereza rero uko byaje nabwo bishingira no ku bindi twakoraga nko muri Libya cyane cyane twagiye tubikorana n'ibindi bihugu ariko twe muri Libya cyane niho mpera niho twagize uruhare niba mwibuka byatangiye ngira mu mirongo muri 18 2018 cyangwa se birangira bitangira kwa 2019 kwe icyo twavuze byari ugufasha abanyafurika bagendaga bambuka Mediterranean bakagwamo bagapfa abandi bagahera muri Libya aho ibintu bihindukiye bimeze nabi abantu bagapfa ntibabone n'uko bambuka muri 18 ndi chairman wa African Union twaravuze ngo ariko reka dufashe aba bantu kandi birashoboka nabwiraga n'abanyafurika ngo dushobora kubikora ku buryo tugerageza kugabanya abanyafurika bahunga bajya hanze bigaterwa na investments dukora mu bihugu bitandukanye uko mikoranire yacu bigatanga imirimo bigatanga iki abantu ntibabone impamvu yo gushaka kuva muri ibyo bihugu ariko tugahera no gukemura ku kibazo gihari gukemura ikibazo gihari cy'abantu bari barabaye ingwate muri bari bohemu muri Libya noneho dutangira kubazana muri abazi batangiye kunyura hano n'ubu baracyaza ari benshi hari n'abaje ejo bundi ahubwo nabonye ko hamaze kunyuranyura ngo 2000 n'imisago y'abantu ariko dukorana n'inzego zibishinzwe ku isi za UNHCR ibintu za migration offices n'ibindi ibyo rero ni ibintu ntibikemura ikibazo burundu ariko ni ibintu bibishyira mu buryo nibura
bikabiha umurongo ushaka gukemura ikibazo nibyo rero abongereza babonye badusaba ko twabikorana turemera kuko bamwe muri abo ngabo benshi bameze batyo na abanyafurika cyangwa n'ibindi bihugu ariko nabo bikoreye kuba ibibazo byabo byakemurwa ariko icyo gihe twaba tunakemuye tunafashije no gukemura n'ikibazo cy'abongereza dufitanye umubano mwiza banashyigikirana n'iterambere ryacu aho rero niho byapfuye impaka mubona bajya mu Bwongereza bakavuga u Rwanda bakagira twe baraturenganya twe na bakavuga ngo ntirutekanye ibyo twemeye ibyo twemeye gufatanya mu byo twemeye nibishoboka tuzafatanya nibidashoboka ntawe tuza nta n'urubanza dufite twebwe so n'uburyo bwo gufasha gukemura ibibazo nibyo ariko ku ruhande rwa Bongereza ariko hari n'ibindi bihugu by'Uburayi nabyo bidusaba kugira ngo tube twafatanya nabo bazakore ibyo twarababwiye ngo ibikurikizwa ni ibingibi ne mushobora twe muzatubwire tuzegwa ibyo muvuga n'ibyo bishaka dukora turebe ibitubereye tuzabemerera ibyo twumva bidakwiye tuzabahakanira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika iyindi gahunda u Rwanda rwagize amahanga akayijyaho ibinyamakuru bikandika cyane abasesengura bakayitera imijugujugu ni gahunda ya Visit Rwanda kuriya mufatanya na Arsenal kamamaza u Rwanda kuri Arsenal niho imijugujugu yari ishyushye murangije mwerekana ko nta kibabwiye mujya gufatanya na PSG murongera imijugujugu irakomeza mujya no kuri Bayern Munich tukavuga tuti ibi bintu bigombe kuba ahubwo bitanga umusaruro mwabiduhaho ishusho biratanga umusaruro cyane ariko njye mubibona n'abakemubike mubona njye hari n'abantu benshi bamaze kumbwira ko abo mpora nabo bakambwira cyangwa baza hano baje mu bukerarugendo yego bakavuga ko bamenye u Rwanda bamenye n'ubwiza bw'u Rwanda bwamenye iby'u Rwanda rutanga biturutse ku byo babonye muri ibidukorana na Arsenal cyangwa PSG cyangwa Bayern Munich ejo bunda yego bimaze kugeza kuba dage amakuru y'u Rwanda ku buryo tutigeze tubikora mu myaka yindi muri 30 ishize ako kantu gato nkako ikibazo rero uribaza ariko bavuze induru ikibazo kirimo ni bibarya hehe bafite baravugaga ngo u Rwanda rurakennye ntabwo rukwiye gutera inkunga Arsenal ngaho ninjije rwose nawe dutera inkunga turafatanya ni partnership buri wese afite icyo akora ntabwo dutera inkunga ntabwo ari gutera inkunga guteze ubundi twaba turi abasazi gufata inkunga ukayiha Arsenal cyangwa ukayiha Bayern Munich ntacyo uvanamo ugomba kuba uri umusazi ntabwo dufite amafaranga yo kujugunya hirya no hino nta n'amafaranga dufite newe usibye nayo kujugunya nta n'andi dufite muri Spain La Liga ari ikipe nayo mutekereza kuba yakwamamaza Visit Rwanda birahari hari byinshi tugenda tuvugana mu by'ukuri hari abizana yego reka mbe mbyihoreye ibyo ngibyo no kwirwa mbivuga okay yego ma Perezida wa Repubulika turacyakubije kugira bitaba hatazagira ubinyishyuza yego kuko umuntu ashobora kwita yibaza akavuga ngo ni Real Madrid ni FC Barcelona biryoshye mpaka mu bafana bamwe bati ni twebwe aba Barca abandi bati ni twe Real bazajye kubashaka ariko babaze ikibazo se bagira kandi njye mbona bagira amatsinda y'abafana aha ngaha bagomba kuzabwira ikipe zabo baze nabo bajye muri gahunda
Yego turacyari kumwe rero no mukuru w'igihugu turacyaganira ku mwanya mwiza cyane yaduhaye yagiye dusubiza ibibazo bitandukanye twagiye tumubaza ariko Oswald ntabwo twakwirengagiza ko hari abantu badukurikiye yaba ari kuri Radio 10 yaba ari kuri Royal FM bifuza kuvugana no mukuru w'igihugu kuri RBA Radio RBA Radio Rwanda RC rubavu zazindiza RC zose ukoresha urumva ni no kuri Kate Radio ni benshi pe so ubwo rero nabo twagerageza nibwo narabaka gira uwo mugisha wo kuvugana n'umukuru w'igihugu. Yego reka tufate aga break gato cyangwa se akaruhuko gato cyane kugira ngo mu gihe bari gutegura uburyo bakire aya ma telefone. Yego. Telefone ya mbere iramutse iri hafi twayakira. Allo? Allo? Yego. Wiriwe neza? Wiriwe neza namwe. Witwa nde uduhamagaye uri he ugiye kuvugana na Perezida wa Repubulika? Nitwa Mukano Herebe yata merereye mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rugerero. Yego, Perezida wa Repubulika arakumva wamubwira niba ari ikibazo cyangwa se igitekerezo cyifuzo igitekerezo gutyo. Nge nta kibazo nifuza kumugezaho ijambo ryanjye rikubiye mu gushima. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndagushimira ko wowe n'ingabo mwari mufatanije urugamba mwabashije kurwanya jenoside mukayihagarika mu gihe amahanga yareberaga. Mu byo dushima kandi harimo imiyoborere yanyu myiza iha abanyarwanda amahirwe angana nta vangura iryo ari ryo ryose, bikajyana kandi n'umutekano mwiza w'igihugu cyacu aho abanyarwanda bakora imirimo yabo nta nkomyi bakaryama bagasinzira ntacyo bikanga. Ikindi mbashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika nuko mwahaye umugore ijambo tukaba dukataje mu iterambere aho dufatanya n'abasaza bacu mu kwiyubakira igihugu cyacu. Ikindi mbashimira gikomeye nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'uburezi budaheza kuri bose aho abana b'abakobwa bahawe amahirwe angana n'abana b'abahungu mu mashuri yose bakaba batsinda ku kigero gishimishije. Ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika mubinyemereye mfite n'icyifuzo nifuza kubagezaho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nifuzaga ko mu gihe Imana ikibatije ubuzima mwakomeza kutuyobora maze igihugu cyacu kigakomeza gutemba amata n'ubuki. Tubifurije umugisha mu byo mukora byose kandi twiteguye kuzabatora 100%. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Urakoze cyane. Yatarakoze by'ukuri niba ari icyo mwarenzaho kuri icyo ntacyo usibye ko numvise ibitekerezo by'uwo muturage no gushima kwe nyuma ubwo birerekana ko ibyo twahoze tuvuga by'aho tuva n'aho tujya bishobora kuba biri mu nzira nziza nawe akaba bitanzeho ubuhamya. Hari undi muntu waruje? Alo? Alo, alo, mwire neza. Ya, witwa nde uduhamagaye uri he? Nitwa Munyawera Foste, nkabanze ku izina rya Munyawera Wiyoga mu karere ka Rulindo. Ah, uri umustari. Ni amahirwe twagize kuba twakenya kwa Perezida wa Repubulika aho ngaho muri studio tukaba twumvisha ibitekerezo bye. Ni ibitekerezo umuntu yakumva yaduhaye amateka meza cyane arambuye ku buryo umuntu arushaho kumva akomeje gukunda u Rwanda ku buryo busanzwe uko twarukunda. Na amahirwe rero twagize kugira umuntu nk'uwo Imana ikomeze imutugendera imbere kandi n'amatorero ubundi azagenda neza. Njye rero nashakaga kumushimira muri rusange ariko namubwire nti turacyari muri bya bihugu bikiri mu nzira z'amajyambere, akesha ayo mpamvu ubona yabigarutseho muri ya mateka bya bihugu bikomeye usanga bishaka kusa nk'aho wenda biturebaho, ariko yavuze neza ati buri gihugu kigira amateka yacyo. Nkamushimira rero mvuga inti tukomeze dukataze dufatanyije twese hamwe nta kizatunanira kandi turizera ko igihugu cyacu kizagomeza gutemba amata n'ubuki. Nkongera nshatse nkumubaza mu buzima busanzwe ndi umukuru w'umudugudu y'abantu batebya baravuga ngo abakuru mu Rwanda ni babiri ngo hari umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu, ariko ugasanga urwego rwacu uboneye papa wacu namusaba kwa ngo ajye atuvuganira ubukuru n'ubwo ariho ahari kamukuru wacu ariko ajya tuvuganira barebe uko bazatugenza nyaboneka. Tare turi kumwe u Rwanda rwakataje kandi bihigo dukomeze tuyese twese dushyize hamwe u Rwanda
ruzakomeza kuba ubwo usigwa Rwanda abantu bifuza kubyo bazajya baza kuvomamo kuko ubona amahanga yose aravuga ati igihugu cyacu kuki kigezanga uko twese turi ku murongo umwe yabivuze neza twese dushyira hamwe tuhagurukira rimwe tugakorera rimwe sawa murakoze cyane murakoze cyane munyawera ndi undi kumva benshi barasa nkaho abakuru ngo ni babiri umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu nibyo kandi ibyo tuzabikurikirana kugira ngo umukuru w'umudugudu abone umwanya we ukwiriye koko aha rero n'ubundi hari kimwe mu byo bari bakomoje bari kubaza ikibazo bari kuvuga ibitekerezo bita binteranya ko ba president republika kugira ikibazo rugihe akenshi mu baturage hanze yo muri Uganda bavuga ati abagore president republika mu Rwanda bashyira imbere no mu nteko ishinga amategeko naha no mu nzego zose ugasanga rimwe na rimwe harimo ababigenderaho bazana bavuga ngo ya gender balance ntago izagera hegasiga umugabo inyuma k'abagore bakomeje kujya imbere cyane aho ibyo dukora ntabwo bihagije dukwiye gukora byinshi birenze ntitunagendere no ku mubare gusa ahubwo tugendere no ku ijambo ubwaryo no kuvuga ukuntu baba mu nzego zifata ibyemezo baba mu ishoramari na business bikagaragara rwose ko barimo nyine bafite ntabwo ari umubare gusaba mu nteko cyangwa umubare ahandi turifuza ko twanageraho n'uwo mubare uhinduka ukuri mu bikorwa mu ngiro no mu bushobozi yego twareba kuri telefone niba hari undi muntu alo alo yego wiriwe neza wiriwe neza ya witwa nde uduhamagaye uri he nitwa Seti Bisimwa nkaba ndi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro yego ijambo ni ryawe ukaganira n'umukuru w'igihugu murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba umpaye umwanya kugira ngo mbe nagira ikintu mbabaza wenda reka nge straight to the question kugira ngo mpa abandi umwanya nk'urubyiruko rwifuza kuzaba nkawe ubwo ndavuga kuba successful muri career runaka yaba business yaba politiki ndetse n'ibindi ku myaka 37 mwayoboye RPA mubohora igihugu muhagarika jenoside yakorewe abatutsi ku myaka 43 murangije mu ba Perezida wa Repubulika uyu munsi imyaka 33 irashize mwakoze byinshi buri wese areba akabashimira ariko ikibazo nari mfite haba hari igihe waba waradawutinze decision yawe cyangwa se ukumva ntagire ube successful ko nk'urubyiruko turatekereza cyane ariko twajya gukora cyangwa se gushyira mu bikorwa tukagira ubwoba ubwo rero ndikwibaza noneho ese niba byarabaye ese ni gute wabyumva kaminsi murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyirango icyiza ni uko ukwiye kuyoborwa cyane n'intego yawe kurusha gukeka ko utazayigeraho iyo utangiye ukeka ko utazayigeraho ntabwo uyigeraho ariko iyo utangiye ushaka kandi wumva ko uzahangana n'ibiri mu nzira byose muri iyo nzira ukabigeraho uzabigeraho kenshi niko bigenda niyo utabigezeho ariko ukabigeza ukabigana ufite gushaka kubigeraho kandi wumva nta nkomyi yaza gusa naho gutangira ku kwigirira icyizere gike urabishakaho iki ishyira iruhande byibagirwe ntabwo ari icyo gutangiriraho ibitazashoboka ntibizashoboka ariko wowe ufite intego kandi uri nk'abandi bantu bose ujye unibaza ariko abandi ko babigeraho jye nabuzwa ni iki ari cyo wibaza ahubwo hanyuma ukora ibyo ugomba gukora ibishoboka bishoboke ibidashobotse
ubwo ahubwo ushaka impamvu wenda wongera usubiremo cyangwa ugerageze ibindi niwo murongo nicyo niyo ntekereza abanyarwanda bakuriye kugira kugira icyo ushaka ukwiye gutekereza ko nawe ukwiriye kuba uri mu bazabishobora kugera ku cyo ushaka ndetse niba ari inyungu rusange ugafatanya n'undi nabandi kugira ngo bigerweho ntutekereze ntubanze gutekereza ko utazabishobora uho gutekereze ko uzabishobora icyo kibi cyambere ibyo uko utazabishobora bizizane atari wowe ubizanye kubitekereza yego sinzi niba muri bukosore ho gato yavuze ko mwatangiye kuyobora RPA mufite 37 ntekereza ko ari 33 ariko imyaka imaze kuba myinshi ntabwo nyisigaye menya ko kuri 37 ingabo mwari muyoboye zahagaritse genocide 37/94 yagendaga yerekana ukuntu mwagiye muzamuka mwatangiye inshingano zinaremere mukiri bato imibare nayibarekeye haramutse hari undi muntu kuri ibyakozwe byarakozwe byakunze bitakunze ibyo ntabwo nirwa mbitaho umwanya yego urakoze cyane hari undi muntu twamwakira Oswald alo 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 turakumva neza cyane ninde tuvugana ndumva ari umwana yego Jiribe ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve nitwa Manishimwe Jiribere mvuka mu karere ka Nyaruguru umurenge wa Nyagisozi akagari ka Nkakwa umudugudu wa Rari yego ufite imyaka ingahe imyaka 14 okay ngakora iki uguri ndi umunyeshuri yego ngaho ushaka kugeza umukuru w'igihugu murabona neza nyakubahwa perezida wa Repubulika Bravo, bravo cyane. Yego ndabakunda cyane nange fan Arsenal nyamwe. Ejo wakurikiye umukino? Ejo ntabwo nabashije kuwukurikira nari ndi mu kibuga kuko nyina football. Ngaho gira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mbere yuko mbagezaho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba Arsenal. Mu izamu ni David De Gea, kabiri ni Ben White, gatatu ni Alexander Zinchenko, umutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes. Hagati mu kibuga ni Declan Rice, ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz, Martin Odegaard kapiteni. Uruhande rw'uburyo ni Bukayo Saka, rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli, tukatakisha Gabriel Jesus. Uzi kubizi kundusha. Jiribe, ngaho hari icyo ushaka kumubaza se? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro. Kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu yindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye, ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho, ndetse hakaba hari abana impano zabo zidindira kuko babuze ababakurikirana. Nge nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka selegisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika.
Rwose byose byumvikanye rero nabyumvise neza tuzabikurikirana ibyuvuga nibyo wizere ko ibikorwa ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Iminota ntabwo itwemerera gukomeza kwakira telefone Aisha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika twagiye ku bibazo bisoza yaniba mu bitwemereye. Ni ibibazo ahanini by'amatsiko abantu benshi baba babafiteho. Tujye dukunda kubona amafoto mukina n'abuzukuru ejo bundi ku munsi w'abagore mwanasobanuye amazina yabo abe yagwize. Ari n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga iyo barimo bakora retweet cyangwa se repost ubusanga bari kuvuga ngo ese koko ari abe yari yagwize bazi ko grandpa cyangwa se sogokuru wabo ari umukuru w'igihugu cyangwa bumva ari grandpa gusa bisanzwe. Ngira ngo umukuru agiye kugera imyaka ine ntiragera neza hari ibyazi kurusha umuto ariko n'umuto ubona asobanukirwa vuba cyane. Icyambere rwose kuri bo ni grandpa, in fact banyita papa pa. Hanyuma ariko umukuru ugiye kugera imyaka ine hari wegeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura bansanga hano mu ofisi mu biro hano hari ahantu hanze nyiranyira ngo sinzi niba hari ahantu ushaka kubibona hari ahantu hari nabonaga inzuki nyinshi ndeba nicaye mu ofisi ndebera mu birahure nk'aha nza kubona ahantu hari inzuki nyinshi mbwira abantu ngo bashyireho umutiba bawushyiraho inzuki ziraza zitangira gukora ubuki. Baje kunsura rero ndamwereka inzuki of interest agumya ashaka kubireba ko nta mugura ko tutajya hanze kubera ko zishobora kumurya. Hanyuma arataha aho batahiye. Hashize iminsi hari abantu baje kubasura mu rugo iwabo. N'ibintu bibiri nshaka kuvuga. Hanyuma baganira sinzi ukuntu yaje kuvuga papa nyine. Umwe mu bashyitsi aramubaza ati papa turamuzi ati atakora iki. Undi aramubwira ngo ndeberera inzuki umuvumbu akazi kanjye nukoresha. Yibukaga ko yaje mu ofisi akabona urwo ni uruhande rumwe ariko urundi akaba abizi. Rimwe ngira ngo kubera hari ibintu agomba kuba abona kuri za television n'ahandi nza kujya kubasura ku modoka yanjye hariho ikirangantego. Asohotse bamperekeje arambaza papa iyi ni modoka ni yawe nti ngo iriho Rwanda nziza avuga ikirangantego. Urumva rero azi ko nabwo ngomba kuba ndi mu bintu bya Rwanda nziza nabyo bifite afite icyo bimubwiye. So turabana rwose kenshi babaza ibibazo ubona nk'abana bato cyane nyine ariko bijyanye n'aho baba bari. So dutangira ikiganiro nababajije kuri Arsenal aho nagira ngo mbabaze iyi season murabona hari igikombe kizataha mu kabati wanyu kuri muri Premier League imyaka 20 iruzuye UEFA Champions League nta nubwo muzi ko gisa Arsenal iri muri ayo marushanwa yombi icyizere kingana gite nibura ku icyizere gihari ariko nta ukwiye kwirara ndetse ejo umukino w'ejo
iyo aseneza kutsinda najya kugira ikizere gihamye ko bishoboka ko bazatwara championship ya English Premier League. Yeah, yeah. Ariko nabi ntibakoze nabi, ntabwo bakinye nabi, ntabwo ariko ntibatsinze, yabaye kunganya. Ubwo ni point imwe binjije, n'indi ni impamvu Liverpool ubu ngubu biri imbere ho point ebyiri. Ariko kubera ko batatsinze rero icyizere kiracyahari, ariko ntikingana niyo nk'iyo banyaba batsinda. Ni uriya mukino w'ejo kuri gye mu birebere yanjye yajyaga kwerekana igihamya cy'uko bazabitwara cyangwa se ko badashobora bashobora kubitwara, ariko si amahirwe yasa nabo. Ese mujya mubona ibishushanyo bakora sino bayishyize mu giti hejuru nka season ishize, icyo giti byarangiye ihanutse, ubu isa nk'iri ku ishami noneho wenda ribanziriza iryo hejuru. Bafite amahirwe, bafite amahirwe, amahirwe arahari. Iyo umuntu atamenye nyine ni Champions League, ubwo nayo arahari. Urebye aho bageze n'ukuntu bahageze n'ukuntu bakina muri English Premier League, ari amahirwe aragaragara. Asene Wenga, mwajyaga muganira muri inshuti, Arteta bimeze bite? We ntabwo turamenyana, ntabwo turabona, ariko aranzi, ariko bita hari ubwo njya njya kureba umupira iyo nanyuze ndi Burayi, ndi ku kandi kazi, hari ubwo njya kureba umupira, ariko ntabwo tura, ariko arabizi, aranzi, ndamuzi, azi ko azi partnership yacu na Arsenal, azi ko njye nk'umuntu nshyigikira Arsenal kandi maze igihe kinini, ariko ntabwo biragera ku rwego rwo hejuru. Perezida, umuntu ashobora kugira ikibazo kindi cy'amatsiko, by'umwihariko akenshi mu Banyarwanda babona wenda muri mu ngendo hanze, abandi bakongera kubabona mwabasuye mu bice bitandukanye by'igihugu, ariko hari benshi bibaza bakavuga ngo umunsi perezida ari muri ofisi, ari mu biro, umunsi w'ubumeze gute, biba bimeze gute? Se harimo bahuze batebye avuga ngo se abasinya impapuro, hari impapuro asinya, hari ibintu akora. Ese mu by'ukuri umunsi wanyu wo mu biro ubumeze gute? Murimo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi byinshi no kuri ubwo buryo butandukanye. Hari amadosiye menshi aturuka hirya no hino ngomba kunyuzamo amaso, ngomba gufatira ibyemezo kuko biba bijyanye n'ibyemezo biri bufatwe cyangwa uko byazamutse kuva hasi mu nzego zibishinzwe. Hari ibyo barangirizaho, bakwiye kuba barangiriza ku nzego zitandukanye, hari ibindi bishaka kugira ngo mbanze mbibone mbere y'uko icyemezo gifatwa, biterwa n'uburemere bwabyo. Niba ari ibintu bijyanye n'umubano w'andi bindi bihugu, niba hari ibyemezo bishaka bije y'igihugu iremereye, ko hari nk'ibintu bitatu byose bishaka kandi dufite amikoro make, guhitamo ikigomba kunyuramo, hari ubwo bigomba kubanza bikangeraho, nanjye nka shyiramo ibitekerezo byanjye kugira ngo bigufatwe. Banakira abantu, ari kubakira ku matelefoni, ari ukubakira iyo baje hano, ari uku n'ibintu by'urujya n'uruza isaha ku yindi, ndetse hari ubwo akazi ko mu ofisi gakomeza no hanze, niyo ntaha kansanga mu rugo kugeza igihe amasaha y'ijoro yo kuruhuka ageze, akaba ari bwo ntana nabyo. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mbere y'uko dusoza, ku itariki 7 z'uku kwa 4 azaba ari
umunsi igihugu gitangira kwibukira ho Jenoside yakorewe Abatutsi mwagira ubutumwa muha abanyarwanda muri rusange bijyanye bigendeye muri uwo mujyo murakoze muri rusange umwanya tugiye kwibuka inshuro ya 30 ntabwo ari ukwibuka gusa abacu twabuze harimo no kwibuka n'impamvu byabaye niyihe byakorwa kugira ngo bitazasubira ni bihe ariko noneho bigashingira rero ku uruhare rwa buri munyarwanda agomba kumva ko afite nibyo nakwibutsa cyane cyane ntabwo byakorwa na bamwe ntibikorwe n'abandi ni bya buri wese kuko ingaruka zabyo zitugeraho twese inyungu zo kubikemura zitugeraho twese hanyuma rero ibyo twamara kubyumva neza ahasigaye tugakorera amajyambere tugakorera umutekano urambye ibintu bizahoraho bitari ibyo ku kugeraho rimwe igice kimwe ahandi ukaba udafite icyizere ko bikomeza rwose cya mbere nsaba byo ni buri munyarwanda kwireba muri ishusho y'igihugu dushaka akabonamo umwanya we mu gutanga umusanzu ariko noneho no kugerwaho n'inyungu zigomba kumugeraho nk'umunyagihugu kumva ko ari igihugu cye bituruka no gukorana n'ibindi bihugu bituruka ku bintu byinshi iyo abantu bafite iyo myumvire nk'ibanze ibindi byose biroroha tujye kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi adatuye u Rwanda 70% ari abavutse nyuma yayo ntekereza ko hari ubutumwa bwihariye mwabagezeho abato ni ukumenya ko nabonye mu mibare 30 imyaka 35 kumanura hasi turi 73 n'ibice ku ijana urumva ni hafi 75 ku ijana ni umubare munini ndagira ngo mbibutse ko n'iki gihugu kuvaho cyari cyaragiye hasi kaburembe kazamuka kikagera aho kigeze cyane cyane byashingiye ku bantu bo muri iyo myaka nka bya bindi twavugaga by'amateka twese twagiyemo muri izo ngamba zitandukanye uruhare rwari runini rwa iyo myaka uruhare rw'imyaka rero nk'iyo ntirukuka ruhoraho abo ngabo urubyiruko rwacu iyo myaka bajye bibonamo ibisubizo by'igihugu aho kugira ngo bahinduke ibibazo by'igihugu icyo ni ikintu bakwiye kuzirikana bakacyumva buri munsi amahirwe yarabonetse abenshi bagiye mu mashuri bariga abandi ndetse bari ku mirimo barakora barikorera abatari muri ibyo nabyo badakora cyangwa batabonye aya mahirwe ni inshingano yacu gushaka uko twabagezaho ayo mahirwe aho bari hose uko bateye kose kugira ngo aho kugera n'umwe usigara inyuma reka tubashimire cyane nyakubahwa perezida wa repubulika kuri uyu mwanya mwaduhaye tukaba twagiranye iki kiganiro ndetse n'abanyarwanda bari badukurikiye tubashimire cyane kuri uyu mwanya naha ngaha tugiye gusoreza ikiganiro cyacu turizere ko uyu mugisha tuzongera tukabugira kubakira ni byiza murakoze cyane ubwo n'ubutaha tuzongera tuganire murakoze cyane.